Sha, nabayoboye neza, none reba ibyo munyituye. Dore n'ikimenyetso. Izi za rinete za gitifu, izi si za rinete za gitifu, izi si za rinete zawe, izi si za rinete zawe. Na bya bimenyetso sha. Mudugu, mudugu. N'amatelefone arayafite, n'amatelefone arayafite. Mureke tumusake. Ye, mureke tumusake, mureke tumusake, mureke Yesu we! Mureke tumusake. Izi si iza mbere, izi si iza mbere, izi si iya mbere, izi si iya mbere, izi si izindi, izi si izindi. Ntuzanire. Ko natari nzi ko nyoboye abagabo b'imbwa muri aka kagari. Yawe ya mudugudu gutukana. Reka ariko, reka umuntu w'umubazo wavuze ko uri umuntu w'umugabo ufite abana babiri. Umuntu w'umugabo aza kurega amasogisi agura ngo azituruwase. Ntabwo nagasoje, ntabwo nagasoje, ntabwo nagasoje. Ngaho vuga, bumvura vuba twumva. Amasogisi yanjye. Yumvira ngo avumbure mudugudu waraye mudugudu ngo avumbure. Oya, komeza mbwira ikibazo cyawe. Amasogisi yanjye, ukweto twaganje twa silipa, isokozo bine. Ariko hari ntajoye. Uyu ni umuntu w'umugabo asa ubu. Umugore wawe si yagowe koko? Uyu reka maze mubwi ntibabitwaye. Uru rusatsi ni narwo unasokoza kweri? Umuntu w'umugabo, igisokozo, amasogisi, igisokozo, ubwo byose hamwe nanga si 400, ibiceri 400. Nyumva, ibisokozo bine n'ingofero 5. Uyabona, Ay'ibisokozo, ay'ibisokozo, ngende amari kavana aho ngaho ako kavu ibisokozo kwe. Iki cyakemutse. Ntabwo byari Ubu mu kanya uraje uvuga ngo n'amabogisa yawe ngo baraye. Batatwaye se yo? Rero yacitse ku ruhande, ariko nawe barayijyana. Ubu muri kunyumvira, muri kunyumvira. Munesha agaciro nk'umuntu w'umuyobozi. Niko mudugudu yiteho. Ibibazo byanyu mwese birarangiye, nizere ko ibibazo birangiye. Yewe we mudugudu, hari ikintu nanibagiye kukubwira, ikintu nanibagiye kukubwira mudugudu we. Ni igiki? Uzi ko umugore wanjye ejo bundi yabuze ikariso? Mama yangu. Ibi bikozi ngiye nayoboye ikintu nyobora ni ibicucu nyobora muri uyu mudugudu nzajya. Koko ubu usigaye ukubita nabi yari. Reka mbabaza, nyoboye ibiwerera. Hari akantu nanibagiye. Manza wakeye n'ibindi birego. Hari akantu nanibagiye kukubwira. Vumvura vuba numbwira amateshwa turabiba. Ejo bundi natinduye wese n'ifumbire bahita bayiba ako kanya ngiye gutera ibirayi waraye. Eh, mama yangu. Game over. Banyumvire nawe. Oya, ngaho mumbwire amabyina ye aje mu nama. Jya wakira ibibazo by'abaturage. Amabyina yaje mu nama wanjye, reka mbaba. Mudugudu we, nturi kurengera. Mugiye kuzajya mutuma ndenga amategeko. Aratumaze. Mugiye kuzajya mutuma ndenga amategeko. Ubu ifumbire niyo muza kuburana mu nama. Aratumaze. Ari ibintu by'ubuteshi tuze kumva. Waretse kubwira. Mbwira ibibazo byose wavugaga ko byarangiye. Ukiremereye. Ngaho mbwira nawe. Yewe, ejo bundi ni kuwa kane. Kuwa kane. Kuwa kane ninajya. Uyu munsi turi kuwa gatandatu, ngaho mbwira ikibazo. Naryamye byutse ntabwo umugore, ntabwo umwana, bose imisatsi bayijyanye kare. Gakuburizanyo. Mbabaza ari uko mvuga mukavuga ngo Tayimana. Uretse ndangize, uretse tuzi. Imisatsi nayo muraza kuyireka. Ntabwo ni nagasoje, ntabwo ni nagasoje. Cyangwa wayimwogoshe mu nzozi? Ntabwo ni nagasoje. Mbwira naribi. Ubwanwa n'ubucakwa bw'umukuru bw'ubumoso bari babijyana. Nkuburiza utazi kubura. Nimba umbwire. Noneho njyewe ibi bintu ndabirambiwe, ngiye kuva ku buyobozi, ngiye kuva ku buyobozi. Bashaka undi muntu uza kubayobora cyangwa banyimure muri aka gace. Mudugudu, nicyo twagutoreye, jya wumva ibibazo by'abaturage. Reka mbabwire. Ariko mudugu, mudugu, aho Reka bigeze, aho mbabwire. bigeze, aho bigeze, aho bigeze. Umva, reka mbabwire, njyewe aho bigeze ndaza kubaha rugari. Aho bigeze. Umva, njyewe ndaza kubaha rugari. Umva, naho ubundi umva nkubwire. Aka kanya wabona wishyuriye ikibanza. Ndagira ngo nkubwize ukuri mudugudu, ubundi niwo muntu wa mbere twubaha, dukunda kuba. Uracazwa hasi we. Reka ubwire. Icara hasi we, icara hasi wacinga se mwese hasi uceceke. Ndongera kumva hari umuntu ukumva. Ngaho basi, imbabazi za nyuma, imbabazi za nyuma. Wamuceceka. Imbabazi za nyuma, ngaho bika basi, ngaho ibika. Okay. Ibika. Umva, ndagira ngo twumvikane. Nimba narabayoboye nabi, nimba narabayoboye neza, birangirira ahangaha. Ibi bintu mbabwiye, nimba narabayoboye nabi, ndababwiye. Meza ni meza ni meza. Mbese aba baturage? Iyi ni inteko yari yateranye, iyi ni inteko yari yateranye. Ufite abaturage bangana gutya mu mudugudu? Abaturage banjye Ufite abaturage bangahe mu kagari? Abaturage ngiye mfitemo abaturage mu kagari kanjye. Yeka. Ese turi mu uri mudugudu, none uyu mudugudu ayobora akagari. Utazi kubura uragira ngo twicwe n'umwanda wa mama wawe. Bimeze bite? Tuza, urayoborwa, ntabwo uyobora. Bimeze bite? Umva rero, umuyobozi ugomba kumva ibibazo by'abo baturage. Bafite ibibazo nazi ngo babibye amabogisa, ngo amabogisa ngo yaracitse, ngo babogoshe inuza. Ibyo ni ibibazo bagomba kuzana koko mu nteko. Kuri gitifu, batwibiye ibimasa, batwibiye amateleviziyo, batwibiye amaradiyo, batwibira nyamunatsi. Bibutse ejo bundi, ejo bundi mu Rwagwa umudugudu nabonye telefone y'umuntu, umudugudu nabibonye. Mudugudu bayobora? Mudugudu- Ubayobora mu Naramwiboneye. mudugudu wanyu? Naramwiboneye. Yatangiye kuva ryari? Mudugudu wawe? Oya, mudugudu umuyobozi, umva. Wowe mudugudu, Mutuze, mutuze, mutuze. Ase mudugudu yasubira inyuma kabiri wa mudugudu. Oya, mudugudu si wowe. Ngende kumva nk'ubwo ngiye gucurika icumu kugira bubaganiza, wumve ibibazo byabo nyine. Wumve ibibazo byabo. Ko ndeba mudugudu yaje? Ahubwo telefone yanjye ndayibuze. Uzi ko nawe nyibuze warahi? Telefone ndayibuze. Wallahi narilahi. Ese giti amarinete ari he? Wambaye. Kari mudugudu bitwaye. Yanjye sha ndayibuze kabisa. Ndabikubwira. Ako si uriya mudugudu uza. N'umusinzi ntabwo natuma yongera kuba. Urabizi agatekerezo Yes. ko telefone yanjye barayijyanye. Nanjye nuko. Nanjye yanjye. Agatekerezo. Mpise nemera yuko ari nawe wigisha abandi bajura. Agatekerezo tugiye kubaza mudugudu, tugiye kubaza Aha, ako mudugudu gatekerezo ni impamvu ahise agenda. Ujya kumureba ahubwo agatekerezo wasanga ni ari nka kurwana maze mudugudu. Ujya kumureba. Ujya kumureba. Ngwasha ngwasha. Nabibonye, nabonye ipusi, ndavuga ati nawe mwaka, ariko mwaka. Nabayoboye neza, none reba ibyo munyitwe. Dore n'ikimenyetso, dore n'ikimenyetso. Izi si za rinete za gitifu, izi si za rinete za gitifu. Aha, mpereza. Izi si za rinete za Azi ko dore na bya bimenyetso sha. Mudugudu. N'amatelefone arayafite. N'amatelefone arayafite. Mureke tumusake. Ye, mureke tumusake. Mureke tumusake. Mureke tumusake rwose. Mureke tumusake. Izi si iza mbere, izi si iza mbere. Izi si iya mbere, izi si iya mbere, izi si izindi. Tuzanira igiti. Mama yangu, game over. Uwanja wake kaingia.